ngubu hari n'abanyamakuru bishyize hamwe ngo bashaka kuzimya FATA ku mavuta nago azimye muri rutakije bro nibo ni muri iryo tsinda ryagiyeho kugira ngo rize rizimya FATA ku mavuta bizagusabya kubanza kuzimya Flash TV ukazimya Flash FM ibyo ngibyo no bishobora uzamenye ko FATA ku mavuta nawe wa mubasha mukuru wanje buri muntu yari niguye aravuga birarangira kabisa Filipita yavuze ko yago ari kwiriza nta YouTube channel itigeze ivaho ndetse ko yizabazakuba yaravuyeho oh yari gutanga ibimenyetso bifatika so kuba rero ibyo avuga byose nta fact Filipita bibonyemo nk'umwanda hanyuma ibyo ngibyo nibihuha no guharabika ni nk'abandi umva bavuga ngo ntunzwe na mama FATA eh kobera ko babona urukundo rwanje na mama FATA revo ruriho bakajiginywa Abagore ndabafana abagore barakomeye abagore barakarama cyakiriyo ndirimba kenisi twa bagore twitura abagore tunashimangira ko dukunda abagore nk'abagabo kobera ko rwose twarabyemeye twerekana icyakwa ha turavuga ati nemeye icyaha isi yose bibone mama FATA nguteretse mu mago ariko mu mihanda tifata ku mavuta tunzwe na mama FATA ugize imana wabona umugore gutunga udakora Ini Flash TV kigano ni Flash Mix nje nitwa mu nkokora mu mavi no mu munaniro hanyuma reka bayikaze musaya kabiri saka kabiri rero kuno munsi tujye kuyigenza oh ndashaka kubanza gusubiza ibibazo byose mufite uyu munsi eh bazimitsi mura nabantu bambaza ibibazo byinshi abandi bakaba bafata kubavuta durahamagara telefone kanga gucamo ariko yo telefone yanze gucamo niyo mpamvu dufite na nimero y'ubutumwa 0733333025 telefone ntabwo iba yanze gucamo ahubwo ku murongo habari abantu benshi bakabyigana bigatuma nyine wumva isa nkaho itari so uyu munsi ndashaka kwakira ibibazo ikibazo cyose ufite kuri showbiz Jackson Mwamba Mukara yitabe ubundi ukimbaze musubize Flash TV hello aha ubwo ngo ariko ibibazo biraza no guca kuri SMS ubutumwa bugufiya iyi ngiyi ya WhatsApp niyo kwandikaho siyo guhamagara umuntu duhamagara kuri WhatsApp abari kwica akazi kose Flash TV hello yewe hello yes hello hello wi oui, wiriwe oui, oui. Neza witwa nde ndita jando duhere jando duhere ragana he igisagara mumeze neza mweruka kwakira imikino ya volleyball Ewa ahantu bita kuri hoteli Montana Gisagara urahaza ndahaza aho ngaho kuri hoteli hari akabisa iyo naje mu karere ka Gisagara mba ndyamye hari ya kuri pool kuri piscine meze neza hara kuri hoteli neza kabisa niho mba nibereye so uyu munsi ndi kwakira ibibazo byose mufite kuri show biz nyarwanda nijye ushaka ko musobanurira ego Ya Allah. Salama FATA ku mavuta uziko uri niga wallahi. Ni Papa Jesus. Hello. Wiriwe. Wiriwe. Nsuri za muno muri kumwe. Suri za rufa. Ari urabura gusuza Jackson Mwamba Mukara narabwiye ko Jackson ari ushaka umugore we ngutsuza rufa. Munsuri za nawe cyane suri za rufa uko yitiranwa na papa wanje. Arufa ngaziranye na papa wawe? Yego. Aziranye na papa wawe Arufa? Yitiranye na papa. Hanyuma witwa nde? Nitwa Gikundiro. Gikundiro none se nta kibazo ufite kuri showbiz nyarwanda? Nta kibazo ufite na zene wa cyane. Wemera FATA, wemera Arufa. Nemera Arufa ugaba umusore. FATA n'umugabo. Ndiye ndu mugabo none se ukundana na basugabo Okay ndu mugabo buriya nyina rufa nyine no mugore mugenzi wawe niyo mpamvu mukunda Alfa di ariko uriya ni ubyivugi aravuze ngo urumusore urakoze cyane Ati afanda nkumavuta uromugabo kandi abakobwa bo hanze abakunda abagabo sera mafata uziko uri niga kandi noneho bakunda abagabo nk'urukiko rwo kujurira
Eh, buri rukiko rwo kujurira ni rwo rukunda abagabo bya hatara. Udafite abagabo kabakabaye. Salama fata ku mavuta uzikuri ni gawan ni Papa Jesus wo kucyanyira kigene Nyagatare dukubitire birenze by Juno kizigenza igere kubakiriya banje bose. Yes, abakiriya bawe ubwo ngubwo nizere ko bameze neza abakiriya bawe nabahise. Ndabona curuza boutique. Okay. Aha, reka turebe nundi icyo avuga. Salama fata ku mavuta bimeze bite nsuhuza ndi Eugenie. Oh, abantu bose bitwa ba Eugenie ni unyuse unyibutsa na Eugenie twiganye. Nitware wisintuye Nyarutarama ngewe nashakaga kuguha igitekerezo maranye iminsi. Icyo gitekerezo kutacyohereza. Eh, kiba ari igitekerezo cyubaka igisenya wapi. Fata ku mavuta duhe amakuru ya Benadorf and then amakuru ya Titi Brown mume na kakaririmbo kawe na Kalifan we love you so hello yes hello fata salam salama salama witwa nde ni Fab yes Fab uzumu DJ witwa DJ Fab yeah yeah yalla uherereye hehe Kumuhima w'impyisi muri dobandi. Ago hakitwa dobandi bro hasigaye yitwa do gentil. Wasiye ku makuru ya Yago se bro. Amakuru ya? Ya Yago. Yande bro. Ya Yago. Amakuru ya Yago. Yago hey YouTube channel yaragarutse Yago TV show ubu ngubiri ho wajya rwose ke enjoying. Ibibazo afite ni imana ibizi bro wena firipita cyarangiye gute iki wowe mbwira coordinator yuzuye iki ye kibazo kuko ibibazo afite ibuse yaga ibibazo byose afite ndabizi koko iki kibazo yago na firipita cyarangiye aho ngaho none urumva ko uvuze fresh ikibazo cyarangiye buri muntu ahaye undi ibye buri muntu yari niguye aravuga birarangira kabisa Filipita yavuze ko yago ari kwiriza nta YouTube channel itigeze ivaho ndetse ko yiza kuba yaravuyeho oh yari gutanga ibimenyetso bifatika so kuba rero ibyo avuga byose nta fact Filipita bibonyemo nk'umwanda undi nawe aravuga ati wowe Filipita ungendaho wananumyeho nabantu wiri kuvuga ko wanzamuye reka kumubwira ko ngewe ndi top shatter ntago wazamura top shatter so bateranya amagambo muri ubwo buryo buri muntu yikina mu buryo bwe nyine ikibazo kirangira YouTube channel igarutse ubundi amahoro atahi Rwanda Flash TV alo uyu nguye ati hey fata ku mavuta nitwa Oluga eh Oluga haburaga gatoya ngo yuzuze ibintu turi kugenderaho ku mugeni dukeneye guha Jackson Mwamba Mukalai yisigatiro y'umukara ku munwa kandi Jackson Mwamba Mukalai arabyanga fatanda gusuhuje nitwa Inema udushyirireho iminara wow unyibukije mushuti wanjye witwa Inema wiga muri Risedo Kigali Imana imuhe umugisha ahari hose amashuri yakomeza agende neza bya hatari Fastivialo uyu nguye ati he fata uzatubarize iby'indirimbo ya Medina Patoranking utubwire ibya gospel utubwire ibya gospel avugwamo indirimbo rero ya Medina Patoranking irahari kubera ko nta nubwo ari Medi ubwe wabyitangarije Patoranking murabyibuka igeze kuza mu Rwanda icyo gihe hari summit yari yitabiriye ntibuki yari ariko ni summit irebana n'ibintu by'urubyiruko guteza imbere urubyiruko rwa Afrika yaje no kuririmba hara muri Kigali Convention ariko show yari nyine show idi reserve ku bantu bari batumiwemo gusa muri iyo summit hanyuma muri press conference ni hope at ranking yatangaje ko bamubajije uko abona umuziki nyarwanda ese arateganya gukora n'abahanzi nyarwanda wese asubiza ko already yakoranye n'umuhanzi nyarwanda witwa Medi ubwo ngubwo rero igisigaye nuko indirimbo ijya hanze hanyuma ibirebana na gospel Medi aherutse gutangaza ko anashimira abantu ko babanye neza muri kariyeri ariko none agiye gukora kariyeri ya kabiri abantu benshi bavuga ko ari gospel reka turebe uko bizaba bimeze Flash TV hello Ati fata ku mavuta wambwiye amakuru ya Knowless Butera biri kuvuga kubo ubu ngubu atari gucana uwaka na Aline Gahongayire kandi ubundi bari inshuti za kadatana
bamaze igihe kinini cyane ari inshuti ariko amakuru ahari nuko Noresi Butera nari Negahongayire batakiri inshuti bafite byinshi batari guhuza hanyuma iyo nkuru ndacyayikurikirana nta byinshi birenzeho ibyo ngibyo mfite hefata ku mavuta kuvugwaho ruswa mu guha abahanze interview ubwo su kugusebya ni DJ Brian nabyumvanye wo ngo wari gukora akazi kose nyine uriya baramwishyura kugira ngo asebye izina afata ku mavuta hari ubu ngubu hari n'abanyamakuru bishyize hamwe ngo bashaka kuzimya afata ku mavuta ntago wazimye umuriro utakije bro niba uri muri iryo tsinda ryagiyeho kugira ngo rize rizimya afata ku mavuta bizagusabya kubanza kuzimya Flash TV ukazimya Flash FM ibyo ngibyo nubishobora uzamenye ko afata ku mavuta nawe wamubasha mukuru wanje hanyuma ibyo ngibyo nibihuha no guharabika ni nk'abandi umva bavuga ngo ntunzwe na mama afata kubera ko babona urukundo rwanjye na mama fata revo ruriho bakajiginywa hefata ko uvuze ko abakobwa nta kundi abagabo wowe ntukunda abagore washatse kuko utabakunda bayinywa uvuze iyo muri iki kirego none hazanye ibyo ntagikizwa niki abagore ndabafana abagore barakomeye abagore barakarama cyaki yo ndirimba kenisi twa abagore twitura abagore tunashimangira ko dukunda abagore nk'abagabo kubera ko rwose twarabyemeye twerekana incakwaha turavuga ati nemeye icyaha isi yose bibone mama fata nguteretse mu mago ariko mu mihanda tifata ku mavuta tunzwe na mama fata ugize imana wabona umugore gutunga udakora reba King Rose ko nari kundeba King Rose avuga se bungiyewe zabona umugore nka mama fata gogo nyine nange nyine abantu bavuga ibyo ngiba ngo umugore aranunze ese kuva kwa mbere kwiza kundi wa mbere ndi hano kuri TV mba ndi guhamba imbwa ni babakozi bahembwa neza kuri Flash FM na Flash TV mushara wanjye uramagije umeze neza kandi utunze urugo rwanjye so abakomeza kuvuga aya magambo bo nibavuge nta kibazo umunwa ubereyeho kuvuga yes yes ririmba ngo kibiri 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 hanyuma ikibazo ndacyakira icyo ari cyo cyose kirebana na fata ku mavuta cyangwa kirebana na showbiz nyarwanda nashakaga ingoma nashakaga ingoma ushaka ihe ndashaka ishyano ya Niyo Bosco ishyano ya Niyo Bosco Niyo Bosco afite n'indirimbo cyashya yitwa ese urankunda afite hashtag yitwa 6 week of Niyo Nuyo 6 week of Niyo isobanuye ko n'ibyumweru bitandatu bya Niyo Bosco ibyo byumweru bitandatu rero buri cyumweru agiye kujya ashyira hanze indirimbo ubwo ni indirimbo esheshatu zigiye gusohoka mu byumweru bitandatu indirimbo ya mbere yagiye hanze ni indirimbo yitwa ese urankunda sawa sawa urakoze asante sana salama fata ku mavuta nitwa talent wambwiye amakuru ya Juno na Riel Ways hanyuma na operasiyo nyinyi yarasohotse ushaka kuyireba wajya kuri 3D TV hanyuma abangaba barakatiranye uwitwa Ariel Ways biri kuvuga ko ari mu rukundo n'uwitwa Babo nyuma yo gukora indirimbo bakayita Lose You ariko mu joro ryakeye mu kiganiro urukuta Babo yarari hano ibyo bintu yabihakanye rwose fata utubwire amakuru ya Junior Giti umutubwirire asohore filime koko ntitukimubona bro asigaye akina comedy bro asigaye akina filime ntagakizisobanura fata ku mavuta ndagukunda wowe na Flash TV bya hatari mutubwire amakuru ya Butera na Sky 2 ni Shadia Butera nakubwiye ko amakuru ku nkuru nkiri gukurikirana Shadia Butera biri kuvuga ko atakiri kuvuga rumwe n'uwitwa Aline Gahongayire. Hanyuma kuri Sky 2 aheruka kwerekana inshakwaha hariya mu murenge wa Gisozi asezerana n'umufasha we witwa Sandrine. Uretse gato ya Jackson Mwamba Mukara nizajya mpa gusubiza ikibazo kimwe by'umwami minota mike yo kubanza kuvuga. Hanyuma Sky 2 aherutse gusezerana n'umukunzi we witwa Sandrine ndetse banafitanye umwana w'umuhungu witwa Sabe. Hanyuma rero ariko icyantangaje kikananyereka gutekereza ibintu byinshi Sky 2 ashoboye kuba yarasezeranye atari yaba tayari bya hatari impamvu ni iyihe Sky 2 yagiye gusezerana yambaye ikote Clapton yakoresheje muri video uze kureba video Clapton kibonke aheruka gusohora yinshiriremo video yitwa My way, my what? Ni ibintu nk'ibyo ngibyo indirimbo ya Clapton kibonke. Hanyuma nanone mu bantu bari bamwambariye harimo uwitwa Kamaro. Kamaro nawe imyenda yajyanye mu murenge ni ikote ridozwe mu gitenge ryari ryambawe na Bulldog mu ndirimbo yitwa Kamwe.
Gusa ikintu nshimira Sky 2. Sky 2 numwe mu byamamare dufite bikunzwe kandi bigezweho kuri social media. Abantu kandi bakunzwe bagezweho kuri social media baba bafite aba diaspora b'abakecuru babirukanka. Kuba Sky 2 iki kintu yarabashije kugikontrola niyirukanka nyuma y'abakecuru biburayi akavuga ati ngiye umukobwa nateye inda ngiye kumuhisezerano. Sky 2 yisanyirika kari umugabo kandi ari tayari yo kuba ku rugo. Ikindi kintu kuri Sky 2 namenye ko Sky 2 yujuje inzu ahantu bita igasanze ku kibanza cye yiguriye miliyoni 2. Nagiye no kubaza muri uwo mudugudu mbonana na mudugudu waho ko karabinyemerera n'inza yinjyana harayinyereka ni nawe Sky 2 asigaye atuye. So Sky 2 ngewe namwifuriza ishya nihirwe n'umugore we, ni iby'agaciro ku mugore we wemeye nawe kumuha isezerano, ni iby'agaciro kuri Sky 2 wirengagije aba diaspora bose babatesha mutwe bamubwiraga ibintu by'ubugoryi akabima amatwi hanyuma agahitamo kubaka urugo, agahitamo kubakira urugo rwe kuki agahitamo kubakira urugo rwe ku rutare. Imana ibahe umugisha, muzabyare hungu na kobwa, hungu muramufite mutegereje umukobwa, umukobwa wanyu ndamuhanuriye nkafata ku mavuta azaba misi y'u Rwanda. Ibyo ngibyo nakubwira kuri Sky 2. Shadia nizere kununyuzwe. Umunongo wa telefone mwamba, noneho mereza umuntu nta kibazo, tujye no kuri telefone. Fra TV, alo. Yego. Witwa nde? Hello. Mwamba bolese bumugo bya mbanze ntorumubi. Undumva umubi wambanye mwinshi. Abantu bo mu gitega bagira imibi. Wari wumva umubi uwitwa Rusine Patrick akubita. Ni ngombwa wa King Rose. Fata ku mavuta tubwire. Ese yago yanze ko Emmy akoresha inyogoye mu kiganiro. Yego. Ubwo aya makuru ubwo uwitwa Emmy yakoraga kuri Big Town akorana n'uwitwa nuitwa Bakti barateze bajya ahantu kure cyane bagiye gushaka umutipe witwa inyogoye, hanyuma bageze yanabemera ikiganiro biza kurangira ngo witwa Yago ahamagaye avuze ko bitagomba gushoboka. Ibyo byose ndi gukora operasiyo izagaruka kuri Yago, ikagaruka kuri Sabe, ikagaruka kuri Emirene, ikagaruka ndetse no kundi mutipe w'urukarabyatari we mufitiye imihari y'insazi. Mutegereze gato ya mbanze nshake amayindisi azasobanura ibyo bintu fresh. Mwiriwe neza, fata umuhungu wanjye. Ni muzeheru, muzeheru gwiro wambeshi nka unyita umuhungu wawe gute? Muzeheru gwiro unyita umuhungu wawe gute? Hashize imyaka 2 waranyemereye inka. Jewe na warida dora tuguhamagara ngo tuze dukura ubwatsi ukazana ibintu ntaza. Ati mwiriwe neza fata umuhungu wanjye, ni muzeheru gwiro mugashokero. None se wowe ubona impamvu muzika nyarwanda itarenga imbibari yihe? Amashyari, kudashyigikirana, kwikunda. Abantu benshi ntibabica mukwa, abantu benshi ntibabihemu, ntibabihemu. Mwire neza fata yayisubiyemo. Atse na mikoro make cyangwa no kudakora promotion y'ibihangano byabo. Abantu benshi ajya reka kano kantu nako ngasobanure mite ngahuza na wa muntu wavuze ngo fata ku mavuta ngo nsaba amafaranga bahanze. Impamvu akenshi fata ku mavuta navuga ko ndi umwe mu banyamakuru b'imyidagaduro mu Rwanda bafite izina ku rwego rwo hejuru, ariko bakorana n'abahanzi bakizamuka. Kubera ko abandi banyamakuru bafite amazina barifunze, bashaka gukorana na The Ben, bashaka gukorana na Bruce Melody, bashaka gukorana n'umuhanzi ukomeye nyine. Umwana ukizamuka namuhamagara aramukupa, namwandikira aramurya sine. So kubera ko rero njyewe mpora muri iyo cycle y'abahanzi bakizamuka, murabizi ubundi ku wa mbere mba mfite promotion. Urumva uyu munsi nta muhanzi uhari, ariko ubundi buri wa mbere mbazanira abahanzi bakizamuka. Uko guharana n'abahanzi bakizamuka rero kumbona nabo sometime urabizi, nazanye witwa Sani, nazanye witwa Gaga, nazanye witwa The Connected, ira flopping irashyare mu kurarinda arabantwara, birangira nabo abashyize mu kimoteri butwara babuze. Still ndacyafasha abahanzi bakizamuka kumbona na niyo cycle y'abahanzi bakizamuka, babandi bashaka gusebya izina fata ku mavuta, babandi bafunze inzira z'abahanzi bakizamuka bashaka gutema ishami bicayo. Ibingibi rero bibabaje cyane, nk'ikibazo muzegashokero yarambwiye muzerugwiro mu gashokero yarambajije. Kubera ko birababaje, tureka dufate na football. Muri football usanga hari ikipe nkuru ya mbere, hakaba ikipe ya kabiri n'iya gatatu. Ariko noneho hakaza kuza n'ikipe bita cadet, hakaza junior, hakaza minime,
kugeza muri pipiye y'abana b'imyaka 5 kugeza ku 10 kugira ngo babandi bari mu bushorishori imyaka niyegera hejuru nk'abaharuna niyo nzima ejo bundi bazabona abantu nk'abandi seti bo muri APR baza bakabasimbura mu mavuko. So kumuziki nyarwanda rero iyo filosofi ntago ari kimeze. Usanga abanyamakuru benshi bakomeye bahagacira abahanzi bagafashe bagezeyo bari mu bushorishori bakibagirwa ko cya giti bicayemo mu bushorishori gikeneye amazi yo kuhira imizi kugira ngo gikomeze kizamuke kandi gitoshye. So biracyari kibazo gikomeye ku bahanzi nyarwanda bakizamuka yaba kuri promotion yaba mu kwita ku bihangano byabo ikiza gihara ariko social media zaraje we muhanzi reka mbwire ko ushobora gupromoting indirimbo yawe ukoresheje YouTube yawe ukoresheje Spotify yawe ukoresheje Instagram ukoresheje Twitter ukoresheje Facebook ukoresheje status yawe byose bikagufasha mu kuzamura kariyeri yawe kandi noneho ikintu kizima nk'umuhanzi ukizamuka ugomba kumenya ibyawe n'ibyawe iby'Imana yakugeneye bigomba kubaho ikizima no kudacika intege ikizima no kutava mu byo watangiye ari nzirivo ari ndirimbo y'abakatoliki ivuga ngo komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza fata ku mavuta turi kumwe Flash TV aro mwamba telefone ikibazo nkuri ikiganiro mwamba karyoherwa kurenza umuntu uri kureba TV mwamba bimeze bite Flash TV aro Oui. Allô. Oui, mes invités. Sawa. Et tu vas en ikihe? Nabakunda cyane. Urakoze cyane. We nta kibazo afite, urakoze mama yashaka kutubwira katugunda. Reka nsuza ba bebe bose bavuye ku ishuri bari kundeba. No mugisha kubera ko ngira umugisha wo gukundwa n'abana. Ngira umugisha wo gukundwa n'abana nk'uko nkundwa n'abanzi bakizamuka kubera ko urumva nyina abana n'abanzi bakizamuka ni rwo Rwanda rwejo urumva ko ejo nejo bundi turaza kuyobora imyidagaduro. It is what it is. Fata ku mavuta utubwira amakuru ya Safi Madiba n'umugore we. Murabyibuka nakoze operasiyo yitwa Madebe. Operasiyo Madebe yagarukaga ku rukundo rwa Safi Madiba na Judith. Judith yavugaga ko akibana na Safi Madiba mu nzu kandi babana nk'umugore n'umugabo. Hanyuma amakuru nari mfite yavuga ko Safi atakibana na Judith ndetse bataba no muri karitsi imwe kubera ko Safi aba muri Canada hano hitwa Vancouver mu gihe umugore we aba hitwa Karigari kuva Karigari ujya Vancouver ningo kuva hano kajya South Africa. So ibyo ngibyo nyimara kubitangaza Judith byaramurakaje avuga ko ibyo ndi kuvuga nabizi ndi umusazi avuga ko yampaye devari ikomeye cyane yavuze ngo ibi bintu fata ku mavuta avuga muzabyemere muramutse mwumvishe ijwi rya Safi Madiba we ubwe yivugira ko yankati bwakiye mu gitondo ndishyira hanze bro na yandi mahitamo nari mfite Safi Madiba ku jwi rye ryuje uburakari avuga uburyo yashwanye n'umugore we avuga uburyo umugore we yamukingiranaga akamuraza muri neje y'urubura rwamanutse kugeza muri muwe 20 muri minus 20 hanyuma avuga uburyo yaje kumutera ibyangombwa mu mazi avuga uburyo polisi yo muri Canada yaje kuzama ibyo ngibyo bukeye bwaho biza kurangira Judith yemeye ko batakibana ariko noneho nubwo batakibana divorce yo iracyari muri procedure kubera ko divorce ntago yari yaba approved ntago barayisinya kugira ngo noneho batandukane mu buryo bwemewe n'amategeko ubwo ngo Safi nibyo akirwana nabyo fata ku mavuta wazadushakiye indirimbo bita Julieta from Kimironko turi gukina inyarwanda fata gorira byanze bite nkutumye ku munyamakuru witwa Rugimbana umutubwirire yigaragaze turamwemera ariko fata charina nina benda kwiyunga fata ndakwemera uruwa mbere uvuga ukuri avuze ibintu byinshi cyane icyambere aravuga ati gorira byanze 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 muri football mugomba kumenya ko harimo kono banagira muri football harimo ibintu bitatu harimo gutsinda harimo kunganya no gutsindwa. So uyu munsi rero niba natsinzwe ezo nzatsinda kandi nta cyambuza gufana gorira. Kwera ko umufana wa nyawe aba ari umukunzi w'ikipe. Umukunzi w'ikipe rero yatsinda, yatsindwa, yanganya abana nayo. Twebwe turi iki tuzahora turi ingagi. Kandi murabizi ko ingagi twinjiza amadevize kutureba n'amapound n'amadolari. Eh fata ku mavuta kumugeraho ni n'amadolari menshi aho fata ku mavuta ni ingagi nkuru muri uyu murwa. Eh ikindi cya kabiri yambaje se Charina Nina bimeze bite Charina Nina baricaye basanga kwiyunga biruta icyo bapfa so kuri ubu ngubu rero barimo baratekereza noneho uburyo bagaruka
Ikiza gihari ariko nyamakuru mfite nuko buri muntu ari cari yakoze indirimbo ye ari nini yakoze indirimbo ye buri muntu yafashe umwanya wo kumva uburyo sounding atari kumwe nonde. Ubwo rero urumva buri muntu ashobora kuba yariyumvisha kumva ari kinabura akaba ati nyamari yo ndi kumwe na mugenzi wanjye turatwika kurushaho. Nshakira indirimbo ya cari na nina indirimbo yitwa umuti niyo ndirimbo tubaherukiramo ni indirimbo nziza cyane bakoreye hara muri Nigeria. Hanyuma ku bakunzi ba cari na nina byanze bikunze iyi nkuru ndacyayitohoza mu minsi mike ya cyane cari na nina baraza kuba bagaruka.